mu kagari ka Nyagahinga mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo yari inama rusange hiyo umuryango muri aka kagari ariko abasaga 400 barahiye ngo binjire mu muryango wa FPL Inkotanyi. Iki ngo ni ikimenyetso kigaragaza ubwamamare bw'ibikorwa by'uyu muryango kuko ibyo bikorwa ngo birivugira nk'uko bisobanurwa na Kayumba Emmanuel Cemani huyu muryango wa RPF Inkotanyi muri aka kagari ka Nyagahinga. Iki ni igihe cyo gukora, ibyo gukora ni byinshi ariko hari aho tuvuye, hari naho tujya, kandi ni nayo mpamvu mubonye ko n'abanyamuryango n'ibikorwa byacu babyishimiye. Turahije abanyamuryango barenga 500 basaga, hari abaraha, hari abataraha bazarahira ejo. Imyumvire ihinduka buri munsi ku munsi, birashoboka hari n'abavutse bakiri bato batigeze barahira, batagize n'umwanya wo kurahira, kandi noneho hari n'abandi batigeze barahira ari abantu bakuru, ariko kubera ko ibikorwa bivuga bakaba baje kurahira mu muryango wa FPL. Nyuma y'igihe kinini abitekerezaho, uyu munyamuryango mushya nawe ngo yafashe umwanzuro wo kurahira kuko amaze gushima ibikorwa bya RPF Inkotanyi. Kuri we ngo mbere yo kwinjira mu muryango ugomba kubanza ukawusobanukirwa. Nari nkibitekerezaho, ntago umuntu apfa kujya ngo winjire mu muryango utaramenya ngo usobanukirwe n'uwo muryango ukize ukumariye. Ubu rero muri uyu munsi niho ubu namaze kumenya neza yuko umuryango wa FPL Inkotanyi umfitiye akamaro. Munyemana Janipu igihe yataye ari hanze muri Fudereri ngo cyaramubabaje nyuma y'imyaka isaga 10 yamaze ari mu ishyamba, ubu ngo yarahiye kandi agomba guteza imbere igihugu, dore ko ubu yanagiriwe ikizere agashingwa umutekano mu mudugudu akangurira n'abandi bose gutaha mu gihugu. Oh, ndicuza cyane rwose, ndicuza kuko nataye igihe kirekire, namazeyo imyaka irenga 10 nawuze nsanga abantu bageze ku iterambere, abantu bafite umudendezo. Ibyo nibwiraga nsanga ndi inyuma cyane, ubwo rero murumva ko icyo uwo mwanya nataye ngomba kwicuza cyane. Nabwira rwose bari abantu bakiba hanze ko bagomba gutahuka bakaza tukubakira igihugu, nandetse ubu naratahutse abaturage bangirira icyizere, bangira umuyobozi ushinzwe umutekano muri umwe mu midugudu igize kano kagari. Buri munyarwanda wese ngo afite uburenganzira bwo kujya mu mutwe wa politiki yifuza, kuba abangana gutya binjira muri RPF Inkotanyi ngo ni ikintu cyo kwishimirwa, ndetse ku bw'uyu muryango abanyarwanda bose ngo babaye abayoboke ba RPF Inkotanyi ngo byaba byiza cyane nk'uko bisobanurwa na ukuri ryayo riwo umugenzuzi mukuru wa RPF Inkotanyi mu karere ka Gasabo. Kuko muzi neza ko hari indi mitwe ya politiki nayo bigomba gukora uburyo bwo gushaka abanyamuryango, ariko ubwo haba havutse nyine ukwigisha neza no kujya abanyamuryango cyangwa abanyamurwanda muri rusange bumva ibyiza bya RPF. Numva rero kuri twebwe nta kibazo twabibonamo, kandi birumvikana ko ntabwo najya kuvugira indi mitwe ya politiki nayo ifite ubundi buryo ikoresha, ariko kuri RPF tumva ko ari ikintu gikomeye cyane cyo gushaka abanyamuryango benshi byashoboka bose bakaza mu muryango, kuko n'umuryango uhuza abanyarwanda bose. Muri aka kagari ka Nyagahinga harahijwe abanyamuryango 117 kimwe n'abandi batabonetse ariko bazashakirwa umunsi wo kurahira ngo barakabakwa 600. Ubuyobozi bw'uyu muryango muri aka kagari ngo bufite intego yo kurangiza uyu mwaka abanyamuryango ari 100% by'abatuye aka kagari ka Nyagahinga. Inzego zitandukanye z'umuryango wa FPL Inkotanyi zikangurira abanyamuryango bose kubahiriza ibisabwa na komisiyo y'amatora, by'umwihariko ngo batazacikanwa n'amahirwe yo gutora umukandida uzahagararira uyu muryango mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe muri uyu mwaka. Fulgence Kizuera, Royal TV.